Nikaze cyane mu kigano cy'uyu munsi muri kumwe na natashakiza niba ari bwo bwa mbere uje kuri channel mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke ntugende rero utabaye umwe mu bantu badukurikirana wiyuka gukanda wanditse subscribe ubundi ukoreshe ya liking video kugira ngo mu by'ukuri bimfashe kubona yuko hari benshi irimo irafasha uyu munsi rero ndashaka kugira ngo nguhereze ibintu bitoya ushaka gukorera umukobwa akiyumva ko akunzwe cyane mu by'ukuri ibi bintu rero biragufasha cyane mu by'ukuri niba ushidikanye cyangwa se ubona yuko urukundo rwawe rusa nkaho uri kuzama agatotsi ikintu ushaka gukora cyagufasha gutuma rugaruka vuba vuba n'ibi bintu ushaka kuba wakorera umukobwa mu by'ukuri bikamwereka yuko usa nkaho wagarutse ufite impinduka muri urwo rukundo ikintu cya mbere niba uri kumwe nawe mwereke yuko mu by'ukuri nta kikurangaje physically cyangwa emotionally uhari surtout mu gihe umuganiriza iki ni ikintu mu by'ukuri nakubwira yuko kimufasha cyane mu gutuma amenya yuko umwishimiye kuko iyo umweretse yuko mu by'ukuri nta kintu kikurangaje urahari ijana ku ijana ari kuganiriza arabona yuko uteze ugutwi urimure uramwumvira mu buri kintu cyose ari kukubwira icyo ni ikintu kimwereka yuko mu by'ukuri uhaye agaciro umwanya we mu gihe ari kuganiriza cyangwa se uhaye agaciro ibintu ashobora kuba ari kukubwira iryo rero ni ibanga simusiga byereka umukobwa yuko mu by'ukuri umwitayeho ikindi ahangaha mutungure umwereke yuko wamutekerezagaho iki ni ikintu nakubwira yuko gisaza abakobwa ijana ku ijana mu gihe umutunguye reka tuvuge kano kanya ugiye nko hanze uzanye akantu mu by'ukuri uzi yuko ashobora kuba yishimira ariko mukutana mubyiye ukinda kuzanira iki kintu akabona uhingutse mu rugo cyangwa se hari aho mugomba guhurira abonye yuko uzanye cya kintu uzi neza yuko ashobora kuba akunda yishimira iki ni ikintu nakubwira yuko kimunyura cyane kikamwereka yuko oh la la mfite umuntu unyitaho mfite umuntu mu by'ukuri untekerezaho nubwo ntaba ndi kumwe nawe urugero rufatika ahangaha niba ugiye nk'ahantu ukamuzanira nk'ururabo sibyo cyangwa se ukamuzanira nk'isaha ukamuzanira nk'ishuka ikintu icyo ari cyo cyose uzi yuko ashobora kuba yifuza muri iyi minsi cyangwa se aba yumva yuko akeneye mu buzima busanzwe ako kantu kabuzi yuko mu by'ukuri gafite nk'ubusobanuro kuri we ukakamuzanira icyo ni kimwe mu bintu nabyo nakubwira yuko bimunyura cyane bikamwereka yuko hari umuntu mu by'ukuri umutekerezaho amanywa na nijoro kandi uzi neza ibintu bishobora kuba binyura umutima we ikindi ahangaha akora ikintu mwembi muzahuriramo kimufitiye akamaro kimubere nk'urwibutso guys iki ni ikintu nabyo nakubwira yuko gituma urukundo rukura umunsi ku wundi kuko iyo weretse umukobwa yuko hari ikintu umushyigikiyemo ushaka kugira ngo iyo ntego ye igerweho urugero niba umukobwa ari guhura n'ibibazo runaka you know katuvuge nko kugabanya ibiro cyangwa se ashaka kugira ngo nabyongeremo akabona yuko witanze muri icyo gikorwa hari ikintu ushaka kugira ngo umufasheho icyo kintu kigerweho cyangwa se niba ari n'akazi runaka niba akeneye ko afashwa mu kwandika resume ye cyangwa se hari ikindi kintu guys niba wafasha umukobwa muri ubwo buryo ni kimwe mu bintu nakubwira yuko bimufasha cyane gusobanukirwa yuko hari umuntu mu by'ukuri umutekerezaho wumva yuko yamufasha kugera ku kintu ashobora kuba yifuza kugeraho mu buzima ibyo rero naryo ni ibanga mu by'ukuri izagufasha gutuma umukobwa afunguka amaso akamenya yuko ya hari umuntu ushaka kugira ngo amusigire urwibutso muri urwo rugendo rw'urukundo ikindi mufashe mu mirimo itandukanye yumve ko nawe ashimwa mu gihe cyose akoze ikintu runaka iki ni ikintu nacyo nakubwira yuko mu by'ukuri kinyura umukobwa cyane kandi kikamwereka yuko hari umuntu mu by'ukuri ushimira cyangwa se ubona yuko ibintu akora mu by'ukuri bifite akamaro sibyo urimo urafungura umutima we mu by'ukuri kandi mu bintu bitoya bishoboka icyo ni ikindi kintu rero wakora kandi kikamwereka yuko mu by'ukuri umutekerezaho kandi
urimo uramukunda cyane ikindi ahanga niba ubona yuko uyu mukobwa mushobora kuba murimo muraganira cyangwa se murakundana ukabona yuko afite nk'ibibazo runaka bi mu bangamiye mu buzima ubona yuko mu byukuri ari down cyane mwegere muhobere mubyiruki ndi hano icyo nagufasha icyo ari cyo cyose kabisa wambwira kuko ndumva yuko uru rugendo cyangwa se ibi bintu uri gucamo si wowe wenyine gusa nanjye nkuri inyuma umuhoze umuhobere you know ni kimwe mu bintu nakubwira yuko bituma stress igabanyuka gakeya so igakumuhobera igakumubwira yuko it's okay yuko ibintu byose biragenda neza guys izi tips zose mbahereza mu byukuri nizituma ugera ku nzozi zawe nizituma mu byukuri urukundo rwawe rukura umunsi kuwundi niba wifuza n'ibindi bintu mu byukuri bitandukanye byatuma urukundo rwawe rukura umunsi kuwundi nyandikira ijambo aho ngaho uti yego kugira mu byukuri mbashe kubaha izo tips kandi zibafasha umunsi kuwundi ikindi kintu ahangaha nakubwira yuko gishobora kuba cyamunyura kandi mu byukuri kikamunezeza n'igihe umutwaye nko kuri date sibyo aho kugira ngo wicare usa nkaho muri kurebana amaso ku maso abenshi babikora uko nguko gerageza ufata intebe yawe uyegereze aho ari ureke aze agushyireho urutugu ureke aze akwegere kimwe mu bintu nakubwira yuko bituma urukundo rwaka cyane ikindi ntiwibagirwa kumubwira yuko asa neza umukobwa niwe ushaka kugira ngo umufatishe mu byukuri akora uko bwabaye akitaho kuko akeneye yuko ubibona kuko akeneye yuko ubivuga mu byukuri nta wundi muntu uciro hane ngo abimwibwirire ahubwo ni wowe byose abari kubikorera kugira ngo ubibone ugire icyo bivugaho gerageza ubwire umukobwa wawe yuko yambaye neza asa neza wakunze makeup ye wakunze insokozo ye wakunze uburyo yakwigaragarije mu byukuri icyo ni kimwe mu bintu bituma yuko umukobwa agutekerezaho amanywa na nijoro umukobwa aravuga ati wi ibintu byose ndi gukora mu byukuri ndabona yuko afungutse amaso ari kubibona kandi ari kuma compliment mu byukuri zituma ejo cyangwa ejo bundi ya gukora iki kintu kugira ngo mu byukuri urukundo rwacu aho kugera ruge hasi rugumye rukura umunsi kuwundi yagerageza rero wige kumubwira yuko asa neza mu bihe ibyo byo byose ushobora kuba umubonamo yaba kibyuka cyangwa se you know aritegura giye hanze cyangwa se mugiye kujyana ahantu runaka ya icyo ni kimwe mu bintu mu byukuri bizatuma abona yuko umutekerezaho cyane ikindi niba ufite igitekerezo cyangwa se ufite icyifuzo runaka ushaka gukora gerageza umubaze n'icyo abitekerezaho cyangwa se n'uwuhe mwanzuro ushobora kuba mwafata ariko akugiriye iyo nama iki ni ikindi kintu nacyo nakubwira yuko mu byukuri niba wifuza gufatisha uyu mukobwa uramenye ntuzafate imyanzuro iyo ari yo yose utabanje kumuha opportunity yuko yaguha ibitekerezo cyangwa se yaguhereza inama ki kuri icyo kintu iki rero nacyo ni kimwe mu bintu bituma umukobwa afungura amaso akavuga ati wow uyu musore mu byukuri afite gahunda kuri njyewe gutyangishije inama yo gukora iki kintu mu byukuri nuko abona yuko turi mu rugendo rumwe cyangwa se turi muri orientation imwe yewe nawe so iryo rero nirindi banga nakwibira waba wishimira iyi video ndimo ndabahereza ni kiye kintu ushobora kuba uri kubona uraza gukoresha mu byukuri mu gutuma umukobwa wawe arara amenye yuko umutekerezaho wanyandikira kiye kintu mu byukuri wabona yuko uraza gukoresha muri iyi liste yose ndaguhereza ikindi ahangaha wabwira uyu mukobwa yuko ariwe kibasumba mu buzima bwawe yuko ibyo agukorera byose bikurenga sibyo iki ni ikintu nakubwira yuko iyo uweretse umukobwa yuko ari we unique cyangwa se nta wundi muntu ushaka kuba ameze nkawe kuri iyi si ni kimwe mu bintu nakubwira yuko bituma umukobwa agutekerezaho kandi akagukunda cyane kuko mu byukuri uba ushaka kumwereka yuko hari miliyoni na miliyoni y'abakobwa imbere yawe ariko akaba ari we umwe gusa ushaka kuba waratoranyijemo ikindi ahangaha panga umunsi wanyu mwembi mugomba gusohoka
kwihanaho sibyo iki ni ikintu mu byukuri usanga yuko iyo umaje kumenyera nk'umukobwa cyangwa se ejo cyangwa ejo bundi yuno mumaranye igihe runaka byaratangiye musa nkaho musohoka cyane umutwara hanze ariko kuri ubu ngubu ukabona yuko bisa nkaho bicumbagira bisa nkaho bijya hasi umukobwa ntakunda yuko ibintu byose bisubira rudubi ahubwo akunda yuko ibintu byagumya bimeze nkuko mwatangiye umubwire uburyo umukunda umubwire buri kintu cyose wumva yuko kiri ku mutima wawe mu by'ukuri muri aho hantu hatuje muri aho hantu hameze nka paradizo ikindi ahangaha mwereke yuko ari iby'agaciro kuba mukundana ubimuhanirize mu nshuti cyangwa se imbere y'abavandimwe umukobwa wese aba very proud iyo abona yuko mu by'ukuri uhaye agaciro urukundo rwanyu imbere y'inshuti cyangwa se imbere y'abavandimwe ukabihamya ukabereka yuko mu by'ukuri uri serious mu bintu uri gukora byose ukabereka yuko mu by'ukuri urukundo rwanyu rufite aho ruri kugana umukobwa yabona yuko umwigaragarije muri ubwo buryo imbere y'inshuti zanyu cyangwa se abavandimwe bituma akukunda umunsi kuwundi kuko ababona yuko mu by'ukuri yarangije gutoranywa mu bandi bose akaba ariyo mpamvu usa nkaho ubihamiriza abavandimwe kuko nutamupresenta cyangwa se ngo umwereke abo muvukana cyangwa famiye mu by'ukuri aracyafite dute nyinshi cyane so kugira ngo izo dute zive mu nzira nuko ugomba gukora iyo ntambwe mu by'ukuri izamufasha cyane menye yuko akunzwe kandi ashyigikiwe haba mu nshuti zawe ndetse n'abavandimwe bawe ikintu cya nyuma ahangaha ereka umukobwa yuko mu by'ukuri ntabanga na ritoya umuhisha iki ni kimwe mu bintu nakubwira yuko bituma umukobwa asobanukirwa yuko muri kumwe nawe ijana ku ijana ushobora kuba uca mu bintu mu by'ukuri bikubangamiye cyangwa se wumva yuko bikunanije umutima ariko iyo wifunguye ukamwegera ukamubwira uti iki n'iki kirambangamira iki n'iki ndumva kinanije umukobwa akamenya nibura ibintu bitoya mu buzima bwawe bishobora kuba bitagenda neza cyangwa se bigenda neza ukifungura ukamubwira amwe mu mabanga ushobora kuba ufite kandi ugendana ni kimwe nacyo mu bintu bimwereka yuko wow uyu muntu mu by'ukuri ari serious muri uru rukundo rwacu kuko kuba ambyiye mu by'ukuri mu bintu bishobora kuba bimugora cyangwa se mu bintu ashobora kuba akunda cyane ya ni kimwe mu bintu bigaragaza yuko mu by'ukuri witaye cyane umukobwa kandi umwifuriza yuko mwakomezanya kuko warangije kumuha buri kintu cyose kiri mu mutima wawe ya nibyo bintu rero narimba afitiye uyu munsi nizera yuko hari umuntu biraza gufasha kandi mu by'ukuri niba bigufashije usigire igitekerezo cyawe aho hasi muri comment ikindi niba wifuza ko nkora izindi video nk'izi ngizi nabyo usigire ijambo yego mu by'ukuri biramfasha cyane ntiwibagirwe kuma thumbs up ikindi usharinge iyi video n'inshuti zawe kuri social media zawe biramfasha cyane naho ubutaha rero imana ibarinde aho muri hose naho ubutaha Bye-bye.